Kumva nimba ibyo bintu koko biri bushoboke, cyangwa niba kubaza uko biri bugende. Ahubwo njyewe amayinite yarangiye. Mwebwe ndamuha nimero za muganga, yongera amuhamagara, mubaze uko bimeze. Okay, ntabwo. Na bya bindi. Nabyo birahari. Ubu ngubu se urandemera iki jewe? Ushaka iki? Ngende, ndashaka iki hehe? Uretse se tangiye kunsiga kamwe, mbwira abana. Hayi, karabaye none. Yes. Amafaranga yanjye ngayo. Mva se. Genda. Nahenga n'uyu nguyu se we, bite? Kagasambo kari kantuburiye ubwo na. Wirwane, wirwane, niba ubonye Bajya ibyawe. bakwiba. Wirwane. Kandi ari agatubuzi kari kanyibiye amafaranga. Uretse n'uyu. Amafaranga yanjye ndayabonye, Mana ishimwe we. Muhamagare mushimire, mbabarira pe, muhamagare. Ese araguma hano? Ndamukuraho, ninjye urabikora, ninjye urabikora, ninjye utanga uburenganzira, uranyumva? Urakoze pe. Amafaranga yawe yose wayabonye uko ari 800,000? Ntabwo nitaye ku mubare wayo, ikizima nuko nyabonye. Undi se sinari nanayabuze yose? Nta n'igice na kimwe yari yakozeho afite. Yes, reka nizere ko umeze neza, udukurikirana umunsi ku munsi, ukoze subscribe nugushimira cyane. Aho utarikora, iyi ni umwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye bucece mu gace. Umwami byayishuwe ntibankokora, niyo gahunda yanjye mu bice biba bigiye bitandukanye, mu bari mu bice bitandukanye, mibigi mibigi, njebege njebege, niko mbasuhuza mu bari mu bihugu bigiye bitandukanye mutumva ururimi rw'Ikinyarwanda hirya no hino, inkuru ziba zigiye zitandukanye. Uyu munsi rero nkaba nibereye za Musanze, ahantu mu misozi. Muri kureba ibirunga hariya hakurya, nuko imvura yaguye nyine bitari kugaragara fresh, ariko ni amakuru mba nyine nshaka cya za nkuru ziba zigiye zitandukanye rero, kandi hirya no hino. Utameze neza wowe nkubwira ngo wihangane, niba utameze neza ihangane uyu munsi, niba byanze ejo bizakunda, ibintu bizagenda neza cyane. Ikimpagaritse hano rero, dore ukuntu gihagaze. Inkuru ijya kubasangiza imeze gutya: nayo ndi ahangaha, ndi kwitembera muri iri soko, naje kwigurira akenda ko kwifubika. Ngiye kumva numva umukobwa ari gusakuza ngo bamwibye, ngo bamwibiye amafaranga. Rero ndavuga nti rero nanjye ikintu cyanjye ni umunwa, kandi ni amakuru ngomba kugenda mbashakira agiye atandukanye. Cameraman, mfasha gutya, cameraman mfasha twereke abantu uwo muntu bahagaze hariya. Nari muvugishije kuri inyuma ya kamera, anyemera ko tugiye kuganira, akambwira ukuntu bahagaze. Ngwino twagiye, kambasange hano tuganirire ari byo. Umeze neza? Ntabwo ari neza pe, ntabwo ari neza. Kubera iki se? Abakiriya ntabwo bari kuboneka se kubikuza no kubitsa? Kumbaza se ahubwo urinde kuri kumbaza urinde? Aha turi kwiganira ngewe gutya tubira. Ntabwo ari neza sha, ntabwo ari neza. Byagenze bite? Umuntu aranyibye, aranyibye. Ese kuri kujya hirya nawe tuganirize, bimeze bite? Baramwibye, bamwibye amafaranga kuri telefone, ariko Icyo nkora mbuze. Ariko urebye nubwo bamwibye amafaranga kuri telefone, arayabona da, arayabona. Arayabona se? Umujura bwaracyari aho ngaho, ntiyigendeye? Yagiye, ariko natwe ubwashize batwibye inka, ariko iyo nka Batwibye inka? twarayibonye. Mu rugo iwacu batwibye inka. Ninde wayibazaniye watumye? Njyewe Agaragara gutya kugira ngo tuganire abantu tuganire. Njyewe icyo ndi bukore, ndaguha nimero ya muganga. Igire ndetse igihe urayimenya, igire ngo byagenze bite? Inka yo mu rugo barayibye, duhamagara muganga, muganga yarayitugarurije. Ariko ikintu nakoze, uyu nawe nkimara kubona ibimubayeho, namuhamagariye muganga. Wamufashe iki se? Muganga nawe amufashe kubona amafaranga ye. Uzi ko abaganga bavura abantu indwara, ndetse ubwo ni uburwayi? Oya, ashobora kuba atari uburwayi. Muganga umeze ute se? Ni umupfumu se? Ni umuganga umeze ute? Ni umuganga w'umupfumu ugaruza ibyo batwaye. Okay. Birasobanutse. Wamuhamagaye? Namuhamagaye, arambwiye nyuma y'iminota 30. 25, 25, 30. Yeah. Niyo yatubwiye ko simwizeye neza kubera ko ni ibintu ntazi, ntamenyereye. Hashize iminota 27. 27. Ubwo ngubwo. None se okay. Turi aho ngaho. Shana umuntu aranyebye pe, arantuburiye ntaganyebye. Arantuburiye ntaganyebye kuko yari asanzwe ari umukiriya wanjye. Mbere ngiye kumuhereza amayinite, ngiye kureba kuko mbyitayeho, nyuma ngiye n'amayinite nanayamuhaye, byose nabimuhaye, nsanze anyibye 800,000. Yesu we, 800 arabitwaye? Arayatwaye. Ubu byandenze, nabuze icyo mvuga, nabaye nk'ikibara. Kuvuga ngo ibintu amafaranga. We asanze ndimeze gutya, we ahita ambwira ngo hari umuntu wamfasha. Ubwo nyine nibyo ntegereje iminota yabaye. Wagufasha meze bite? Fresh. Ntari none kumva ibibazo bya hano. None nyine gira hino. Tinya mikoro. Atinya mikoro. Umva se, ihangane nyine, njyewe ikibazo mfite ni iki, kimeze gutya. Uwo muntu wadufashije ugakora ukazinga uwo mutaka kugira ngo tuganire n'abantu bagire nifatire amashusho neza, cameraman dufatire amashusho neza. Uwo muntu mwahamagaye, wenda mu gihe ngeze aha ngaha hashize iyo minota, mwamuvugishije mukumva nimba ibyo bintu koko biri bushoboke cyangwa niba abatubuzi babeshya. Umva, ntabwo nzi ko ari umutubuzi, ariko umuntu wabimbwiye ndamwizeye. Kandi uwo muntu numvise muziho ukuntu. None se wahamagaye umugabo ukamubaza iyo minota yaguhaye, ubwo ntirashira 30, wamuhamagaye ukamubaza uko biri bugende? Ahubwo njyewe amayinite yarangiye, mwebwe ndamuha nimero za muganga yongera amuhamagara mubaze uko bimeze. Okay, ntabwo muhamagare twumva tumenye ibyo ari byo natwe. Shambabarira we. Ariko Nawe abantu bose babonye ko batewe umutwe kundi bahuriye. Kandi byandenze. Amayinite mfite, reka keretse manje kuya amafaranga yose yajyanye nayo mfite yose. Amayinite ufiteho ze mbafitize amayinite mbaremere, ni hahandi rero tujye nabigenzane, nabigenzane, reka nze mbaremere. Ese uwo muganga se ubwo urabona amafaranga yayagaruza amana? Ariko uwo muganga Abantu baba babeshya. Njya mbyumva, njya numva izina rye cyane. Noneho ufite icyizere? Icyizere ndagifite. Numve nimba ngira ngo uyu muganga ni wowe uyu nguyu. Allo? We, mwiriwe neza? Mwiriwe, mwiriwe. Amakuru? Ni amahoro. Ni bande tuvugana? Asoni, uri kuvugana na Kiroso kuri Sawa Sawa Show, umunyamakuru. Yego, ni ibiki mwifuza? Reka ngure amayinite, ndumva telefone yanjye isonye, mbabaza icyo nashaka kubabaza. Murakoze. Aha, amayinite yanjye ashizeho nayo. Ese ubu turakora iki? Ariko ntabwo uzanatuye. Abatuye mu rugo iwabo ntabwo nahamenya, kuko natwe twamuhamagaye agiye kuduha ubufasha nk'uku kose. Kanze ngura amayinite. Oya, bubwire abantu ukuntu ubundi byagenze, bubwire abantu ukuntu byagenze. Fasha mikoro, ubwire abantu ukuntu byagenze ngura amayinite. Shayagure pe, ni umuntu nyine wanyibye, yantuburiye kuri telefone, yaraje kugura amayinite. Ni umuntu nari nsanzwe dukorana. Mwamubanye gute? Ni umuntu nyine biri aho nko muri karitsiye, umuntu aza akagura amayinite, noneho arangije aranyeba, mbaza n'ukuntu abigenze kuko agiye Ubibonye hashize Ubibonye. igihe kingana Hashize nk'iminota 5 agiye. gute? Ese kuki utahamagaye kuri MTN? Kuko MTN bambwiye ngo yabikuje, yahise ayakuraho. Ibaze ukuntu- Sha, mumfashe pe. Ihangane nyine. Izi mikoro kanzi kanzi nkwereke. Inkuru nageze. Okay. Ongera za nimero, ongera zanyandikiremo, wongera zandikemo. Zandikemo. Reka nze. Bagiye, reka nze muhamagare mubaze nanjye ibyo ari byo. Ndetse nibitagaruka urumva biri bigende bite wowe? Oya, kugaruka kandi mbyizeye ko birakunda. Yego, amayinite nayaguze yandi kukubwira ko ari ikiroso. Izi nimero zawe zihawe n'abantu nsanze ahantu ku gasoko mu ikaritsiye nari nciye. Bavuga ko ngo ari umukobwa by'amafaranga, none ngo mwabwiye ko ari bugaruke. Namufasha akabasha kuyabona. Ngo wabimubwiye, wari wamuhaye iminota 30 kandi ngo irashize, uramubwira ngo iminota 30 ngo urabikunze. Namubwiye ni nibagende, uranyumva neza? Bagende bagere ahantu ku muhanda niho baramusanga ahagaze, kuko namuzirikiye aho yari ageze, nta n'igice na kimwe yari yakuraho. Turamenya ari ahagana he si ubwo ngubwo ko Mugende ni ku muhanda wa kaburimbo, uri kunyumva neza? Kuko uwo mukobwa yari amuzi neza. Arahazi. Mwagenda musanga ahahagaze. Arahazi. Mubaze ibyo ushaka kuvuga. Muga. Ndakumva. Muraho? Muraho neza. Meze ute? Ndaho, ndakomeye. Nshaka amafaranga yanjye banyibye pe, barantuburiye. Nakubwiye nigenda ku muhanda, uranyumva neza? Urahamusanga ahahagaze. Ahagana he? Kumukubita mu mwihorere ku muhanda wa kaburimbo. Sawa, murakoze, reka turebe, reka tugerageze. Genda arayafite, murayasanga ayafite. Mbyizere se muga, mbyizere? Genda urasanga amafaranga arakwiye kugira umukuraho, urukumva ufate ibyawe mu mwihorere kugira undi muntu umukozaho n'imitwe y'intoki. Nta kibazo, kadebe ndahita nguhamagara nibikunze. Genda witonze. Nta kibazo, kambyizere kabisa, urakoze. Reka ubwo tujye, niba muhazi nyine turajyayo, nanjye ntabwo ndi bukureho kamera, ngo nanjye turajya, ntabwo nkureho kamera. Sawa, mujye muramusanga. Umusore, bimeze bite? Narebe. Fresh. Cyane, nitwa niyo mugabo Innocent. Iyo ubonye nk'umuntu bamuturiye gutya bakamutwara amafaranga, bivuga gute, ubibona gute wowe? Ese wayifata gute? Ntako ni nyine, ni ukwihangana. Abantu b'abatubuzi se bisanzwe bibaho byo kwiba mwaje tugasaba baramwiba cyangwa n'abandi batura amafaranga? Cyane. Wari ubizi? Ntabwo nari mbizi, gusa nyine akenshi na kenshi bikunze kubaho to. Bibaho kenshi na kenshi. Hano bahita mu ki? Kagwasa. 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 Ni kagwasa cyangwa ni karwasa? Kagwasa. Ese bimeze bite hano? Hari ibintu mucuruza gutya biheza n'ibiki? Bijyanye n'iki? Ibijyanye n'ibiryo n'ibyo kurya bimeze bite? Bimeze neza, nta kibazo. Bimeze neza, nta kibazo, ibiryo. Ibiryo? Byose bimeze neza. Mumuhe akayira. Dore ni King, umwami wa Karwasa. Yego. Bimeze bite? Ni sawa. Wane? Ni wane. Nakubona kabisa ubuyoboye hano. Karwasa ni nge King. Ni nge mwami. Kira sha. Mwami wawe. Biragenda se? Nta mutima mubi. Ndetse nk'umwami w'aha ngaha, hano hari iki gishya cyakizima, ibintu bihari biheze ni byiza, byose birahari kuko ni mu bwami bwanjye. Mu bwami bwawe ibintu birahari. Ibintu byose. Bimeze neza. Icyo ushaka cyose. Na bya bindi. Nabyo birahari. Ubu ngubu se urandemera iki jewe? Ushaka iki? Ndashaka ikintu uri bundemere kuburyo n'igihe i Kigali nzaba. Kamusteri. Kamusteri. Akirasha. Urakancana. Ndakagutamo. Ariko nawe ntugire ngo ndi kwibaraguza. Nyuma y'inkuru turicara ahantu. Nimba ngutayemo kamwe urabonamo tubiri. Bitwaye ikisakira. Nta mutima mubi. Reka nkomeze nkurikirane ukuntu bimeze. Bari tugenda rungana gutya umwaka bya tutaranamubona dakanagira muri ayo mazi. Shana nshake pe. Sekunde wowe wihebye. Nihebye none se nsekesha nawe niko ajya usetse. Ese ni ubwa mbere byabikubaye ibyo bintu? Ni ubwa mbere byambaho, ubu ndi kumva ntanabizi ko byabaye. Nyine ntabwo ndabyakira. Wari umaze igihe kingana iki mu bwagenti? Umwaka wari ugiye kuzura. Umwaka wari ugiye kuzura. Kuri kaburimbo, kandi nkangira kaburimbo turi kwisatira. Tera agatambwe nyine twihute tugire. Ariko ndamuzi, uwo muntu ndamuzi. Nimubona ndahita mbimenya. None se muri bagenzi bawe mwamusanzwe mukorana? Oya, ntabwo twe dusa. Nta wundi byari byabaho ibyo bintu? Kandi ibyo bintu bibaho cyane, turabyumva ku maradiyo, ku mateleviziyo. Ku maradiyo, ariko nta muntu inshuti, oya. Amaso ku maso. Bibaho, oya, bibaho, ndabizi ko bibaho. Abatubuzi barahari pe. Ubu se ku bantu badukurikiye bari mu bice bigiye bitandukanye, n'iki wababwira nubwo utarabona amafaranga yawe wenda ngo ugire ibyo uvuga bindi? Babwira iki se? Babwira iki? Babwira iki? Nta kintu wavuga? Ndakivuga mbonye amafaranga yanjye. Yanjye noneho yakubwiye ngo Bamvugishije, yambwiye kuri kaburimbo, ariko ndamuzi uwo mukobwa, ndamuzi, nimubona ndahita mumenya. Ariko ikibazo, kaburimbo yatubwiye ni iyi cyane, uriya muntu aratubura. Sha, simbizi kabisa, nese wa Asanga atubura pe. Ese igihe twagendeye uzi iki? Twongere tumuvugishe se? Ongera umuvugishe twumve. Ese reka nkubaze. Kuko ndamenya kuri kaburimbo yambwiye. Kaburimbo twagezeho. Se ndagenda mba ntasoje ikiganiro rwose ntamenye ibyo ari byo. Ndamubonye ahubwo. Hehe? Uretse se tagiye kunsiga kamera kubwira abana. Hayi, karabaye none. Turashize. Kati. Yes. Amafaranga yanjye ndwaye. Mvase. Genda. Nanga n'uyu nguyu se we bite? Kagasambo kari kantuburiye ubwo na Wirwana, wirwana, nibonye Bajye ibyawe. bareka kwiba, bajye bareka kwiba. Wirwana. Kandi ari agatubuzi kari kanyibiye amafaranga. Uretse n'uyu. N'uyu nguyu. Nta soni ufite kutavuga se? We bite? Reba sinavuge. Kumva nana. Ariko wirwana ntabwo ari sawa. Amafaranga yanjye ndayabonye, Imana ishimwe we. Awi. Hore. None se Muhamagare. Muhamagare se bigende bite kubonye amafaranga yawe ubura ndumva bigende bite? Nyine muhamagare mushimire, mbabarira pe, muhamagare mushimire. Mushimire. Hano hatagira amayinite se koko harihirwa na kangahe? Kandebe. Kandebe. Gira. Yes. Se abaze ko ndebe ishakoshi yuzuye ariyo yari yuzuye. Allo, mwakira muvugisha. Muga. Wi. Ndakumva. Ya mafaranga ndayabonye. Wamubonye? Ndayabonye. Kugira umuntu umukubita no kugira umuntu umukoraho. Kandi Uranyumva? cyanze no kuvuga. Nawugumishije aho ngaho yari Sawa ari. urakoze, sawa urakoze pe. Urukunyumva? Nzaza kugushimira. Noneho urukumva? Wi. Mukubite mukubite Nyine birandenze. Aro? Wi. Afite n'ibindi bintu agenda atera abantu nk'abo ngabo abakozi ba MTN, akabatera ibintu. Uranyumva? Ndakumva muga. Akabatuburira amafaranga akayajyana, agacunga imibare zabo z'ibanga, akabatuburira akayajyana. Ni ibintu asanzwe Uranyumva? akora, ndakumva. Ni ibintu afite n'ikirimo ngumwo, ikintu abatunga ntakibereke nacyo. Kiracecetse, nta nubwo kiri kuvuga, kirajunja. Araguma hano. Ndamukuraho, nijoro abikora, nijoro abikora, nijoro utanga uburenganzira. Uranyumva? Urakoze pe. Amafaranga yawe yose wayabonye uko ari 800,000? Ntabwo nitaye ku mubare wayo, ikizima ni uko nyabonye. Undi se sinari nanayabuze yose. Nta n'igice na kimwe yari yakozeho. Afite n'ibiti agenda kunyigira kandi atanga. Sawa urakoze, urakoze, nzaza kugushimira pe, murakoze. Sawa, mwamwikurira. Uko muga? Ndakumva. Ikibazo cyanjye nkanjye ku ndeba amafaranga aragiye. Se wowe se wirukanka usize umuntu ameze gutya, wowe wahise agenda asize umuntu ameze umuntu uko Ibi n'abandi bose babera amasomo yo kuzajya batwara ibintu by'abandi, be kuzajya bahemuka. Dore nk'uwo mwajenti udufaranga twe ntitwayifashishaga, none dore yaradutwereye acunze umubare w'ibanga. Ikibazo ngize cy'amatsiko kumufashije udahari, ibintu byose bikaba bibereye kuri telefoni, ize mbaragukoresha. Mumukubite gatatu, mumukubite gatatu, arahita avuga uko abigenza. Mumukubite gatatu. Bamukubita gatatu arahita aba muzima. Mushaka ikintu mumukubite urushi rimwe, kabiri, gatatu, ariko mwakubita cyane da. Ngwino hano. Ngwino. Arahita avuga. Arahita avuga. Yesu we. Kandi n'undi munsi agiye kuzongera. Ngo mukubite ngo gatatu. Heze akubite he? Akubite ku matama. Kwitama? Niho kiravuga se? Kiravuga icyo gisambo. Shana namukubita hamwe. Ugira cyane ariko. Ugira cyane. Mumbabarire, mumbabarire, ntabwo bizongera. Nimumbabarire, nimumbabarire, ni ukuri. Ibibiriti. Iyi miti niyo nkoresha ndi gutera abantu, dore n'i Kigali hose ngerayo, no mu Bugande. Nimumbabarire, ntabwo nzongera. Muga reka umva. Eh. Nimero zanjye zishyira ku kiganiro, uzagira ikibazo azakubaze nimba. Haba muri Amerika, haba muri Australia, aho ariho hose ngerayo ndabafasha, nta kibazo yo kuzajya bagira ikibazo mba mpari. Reka Muga turashyiraho nimero zawe, uzakenera ubufasha uzamufashe. Reka muvugishe uyu mukobwa numve. Yego. None se we, umva se bite? Ni byiza, nimumbabare, ntabwo nzongera. Wagize ute se? Nyine ni imiti njya ngenda ku ba agent nkabatera ibiri muri kano kantu nkabiba. Nimumbabare, ntabwo nzongera. Ese hano wageze ute? Nyine hano ntabwo ari hano honyine mbikora, n'i Kigali hose ngerayo, no mu Bugande n'i Gisenyi hose. Nimumbabare, ntabwo bizongera. Kugira ngo uhagaze aha ngaha se wahageze ute? Nanjye naje nisanga hano, nari mvuye kwiba umuntu, none nabonye nisanze hano. Nimumbabarire. Nasanze mpagaze hano, ntabwo nzi ukuntu byahagenze, ariko nimumbabare munyize, ntabwo bizongera. Ubu se akanya bihagaze bite? Wowe urumva umeze ute? Uko nari meze mbere ntabwo ariko meze buno, ndumva aho biri aho gakeya biri kugenda neza. Mwese hari abantu bazareba iki kiganiro bakabona ukuntu bimeze n'ibyabaye, n'icyo wavuga? Icyo nababwira, nabwira abantu birinde ubujura, ntabwo ari bwiza, ni ukuri pe. Nimumbabarire. Ndasaba imbabazi n'abo nahemukiye bose. Ubwo se abo ngabo bizagenda bite? Kuri z'igisaba ibibazo, abo bizagenda bite? Ntibambabare, ntabwo bizongera, ni ukuri. N'iyi miti nakoreshaga ngiye kuyita, ntabwo nzongera kuyikoresha. Yabaga muri kano kantu. Yabaga muri aka kantu? Neza waba uri wenyine cyangwa hari abandi bantu muri? Mba ndi njyenyine, ndagenda nkajya kuyikora muri Bugande, nayizana nkayitera abantu. Turashize rero, mana yanjye. Rero ikiganiro ngishoreje ahangaha, inkuru nyisoreje ahangaha. Kamera, reka dusoze iyi nkuru nyisoreje ahangaha. Ubwo uriya mukobwa abonye amafaranga ye, ese yanagiye, yahise yigendera, asize yanagiye. Inkuru yanjye nyisoreje ahangaha. Ni ibicuce mu gace n'ikiyoso nk'uko bisanzwe. Ndabemera cyane ku makuru agiye atandukanye. Ciao ciao.